akubura urabizi urabizi yuko kunezerwa kwanje kwishima kwanje ubiterwa nanjye nawe kunezerwa kwawe ubiterwa nanjye ariko urabizi neza yuko nta mukobwa wundi wakuruta icyambere nkukunze rimwe nkukunze ejo n'ejo bundi inshuro nyinshi mura nkukunda umuntu akangaye wewe Kinda gukunda inshuro 99 ku ijana. Ya, gye ni ijana ku ijana noneho bwite ijana ku ijana. Ngageze iryo rimwe ribura nanjye ndashakisha ndakundishije. Nkomeze nkwibwire. Yego. Kuri ino si hari ikintu cyadutanye kibaho. Nta na kimwe kire ku rupfu rwonyine. Ubu ngubu reka nkwere. Ari ibigambo, ari abantu, ari namazimwe. Nta na kimwe uzumva. Nta na kimwe shiri. Aho tajya ngo aya sa amasezerano no, tuba turimo turasinya n'amaboko yawe abiri sawa nta kibazo budu sawa sawa burya nahanga burya nahangaha warumbiye bakubuze Bande. Bosi yakubuze. No, uri muri ibi ngibi. Uzige bahere bagushaka bakubura. Shiri bosi wawe ninde kunanzwe na uri bosi. Asi sibyo gusara kuri ya so genjira bosi. Nije bosi bwite. Maze ngaho komeza urumbe. Rumba. Cyanda sho. Je ngiye byose Shiri kunari nzi ko nawe ari boss nka abantu ngo batangiye kuvuga ibya boss bije gute. Ndakaka yurebye ubona atari je uhumeze nk'aba boss. Nanye mba mbona ari uri umu boss rwose. Ako mbikubwiye kanga yuko ndo mu boss. Usibye bara ni yamagamo nakubwiraga ni yamazimwe y'abantu. Ato tuyaje murere. Komunika hagati ni gute umukozi wo mu rugo ni gute yanwa irandyo yuzuye. Reka reka ubwo nagenda nka muteranye. Aho kugira ngo anwa irandyo yuzuye. Umba, ibyo nibyo ngomba gusubira ujye nk'abatandukanye. Ndakubwira ubutumwa kandi ubugira ngo ndakwanga. Uzi ko hamu baby wahundi wateye. Yavuze ko ari buve mu rugo. Ibyo we bisobanutse. Kandi byaniye telefone ngo muvugane. Nabyanze nakubika ibanga. Reba hano umenye ko tubanye neza ubwo nkubwiye neza. Kiri kuko wateye inda wambwisha ukuri ako serekana reka gira ubuse nkubwire kanga ibi si bya bigambo nakubwiraga kiri usu kuko ni ibigambo mbyizera we byizera we nyizera jya wizera ibyo nzankubwira sibyo kambyizere ko we nkunda nkukunde we nta kibazo ibyo nta shida ubundi butumwa nari nkufite uzi ko gye ntago nge utayakirikara izuba rikivu zamato ntago nyine kujya naramwari zawe ariko mana nono kiri unyara no kugukakirika akabonye umuntu kuza nyara kuburi kiri nje ibyo nago nabyihangana ikose ko ya yose ni amagambo komeza wihangana ugukakirika nago ni ufite wawe kasho kwihangana kabari bwo ushaka kunesha oya nago byumvikana kwihangana noneho bira kandi birumvikana kuri ndi gukubwira niko nago nakihangana ngo nihangane n'umugabo nyara kuburi reka shiri ndakuretse nzashaka nabandi yes igasoze ndahanyara izo matere zo bari kuvuza ujya kwandika ni komeza wihangane kandi byo nkubwira n'ukuri ni ibyanyabyo oya shiri ngenda arambiye nabi n'ibyo gukundana n'utujama tw'amafuti nkawe ndana kuhaza kaje ndo mujama mu star bigumane nzashaka abandi uyizi wari wayo umuntu abura kugusohokana muri hoteli nziza runaka ahubwo akakujyana mu bigunda ariko si ubundi wewe nimba wari umushuti wiwe ko warunzi ko dukundana kuko tutari wambwiye ari amabi yose nibwo bunyangamugabo nagize nanjye nanze kuzaba ari umutima ugasanga bimeze nabo ugasanga urabo ugasanga urigunze ahubwo utwigende rwose nge n'igihe ugomba kukujyana heza cyane